hanyuma banyinjiza mu biro bya komiseri wungirije wa polisi Dan Munyuza. Wandebye maze arambwira ngo uzi ko uri amabye, arongera atangira kumbaza bya bibazo nanone ku kiganiro nagiranye na Sankara, ibibazo bisa n'ibyo nsubiza buri munsi mu cyumweru cyose cyari gishize. Nuko abaza Atanazi niba nta rushyi rwiza yaba afite ngo ampe. Ntegereza urushyi ariko Atanazi ntiyagira icyo akora, nuko bamusaba kujya gushaka inkoni. Umupolisi arasohoka maze yazana amatrake, inkoni y'abapolisi. Bansaba kuryama nubitse inda kuri tapi cyangwa se umusambi. Dani ategeka Atanazi kunkubita inkoni ku kibuno kuko ngo hari icyo ndi kubahisha. Ndyamye hasi undi mupolisi mukuru wari aho akubita umugeri ahagana mu mutwe muhagarikisha amaboko yanjye. Nyuma y'iryo bazwa ryuzuye urugomo, Dani Munyuza arambwira ngo nagize neza gusaba imbabazi kandi ko niba nshaka kwigirira neza nakomeza kuzisaba imbere y'abantu nari ngiye guhura nabo. Bansohora mu biro bye nambaye amapingu ninjira mu modoka, nuko nk'uko bisanzwe banyambika ka gafuka. N'ikimihurura imbere y'icyumba cy'inama ku biro bya Minisitiri w'Intebe. Banyinjiza mu cyumba cy'inama aho nasanze abantu byibuze ijana biganjemo abacitse ku icumu. Ku meza y'imbere inama yari iyobowe na Minisitiri w'Ingabo General James Kabarebe, General Emmanuel Karenzi Karake, Perezida wa Ibuka Dr. Jean-Pierre Dusingizemungu, uwahoze ari Senateri Antoine Mugesera, hamwe n'umuyobozi mukuru wungirije wa polisi Dan Munyuza. Muri icyo cyumba nabashije kumenyamo abantu benshi: umunyamabanga mukuru wa CNRG Jean de Dieu Mucyo, General Fred Bingira uzwi cyane ku kuba yarayoboye ubwicanyi bwabereye Kibeho mu mwaka w'1996, General Jacques Nziza, abacuruzi bakomeye nka Gatera Egide, Rusirare, hamwe n'abandi benshi. Nari mpagaze aho kandi buri wese yari afite uburenganzira bwo kumbaza ikibazo. Ibibazo bimwe byari biteye urujijo, nk'aho umucuruzi Rusirare yambaza ngo mu biganiro byawe na Sankara wavuze ko ushobora gufata mu maboko yawe umwana w'umuhutu wavukiye mu ba FDLR. Kubera iki gufata ingagi mu maboko yawe kandi hari abana bazima? Icyo kibazo cy'ubuheza nguni gihishura imyitwarire ya bamwe mu Batutsi abenshi baturutse mu bihugu by'abaturanyi bakaza bazanye na FPR, bakaba nyuma y'imyaka 20 nyuma ya Jenoside bakomeje guhembera urwango n'ubuheza nguni ku Bahutu urunganiro rutandukanye bitwaje Jenoside nk'impamvu, ariko nanone batibagiwe abatavuga rumwe nabo muri politiki. Ubuheza nguni abari muri icyo cyumba bandeze kuba naragiranye ibiganiro n'abanzi b'igihugu nkaba nanjye ndi umwanzi w'igihugu, kuko ntigeze mbibwira polisi. Kuri njye gukoresha ijambo abanzi b'igihugu uvuga abatavuga rumwe na leta ni uruvange rukubiyemo ubuheza nguni bwahimbwe n'ubutegetsi kugira ngo buce intege ababunenga, bunatere ubwoba abanyarwanda batekereza kunenga ubutegetsi. Uko kuvanga ibintu si ikintu gishya mu mateka ya politiki y'u Rwanda, kuko FPR Inkotanyi ariryo shyaka rya politiki rya Perezida Kagame mbere y'uko rifata ubutegetsi naryo ryigeze kwitwa Inyangarwanda n'ubutegetsi bw'Abahutu bwa MLND. Abandi bantu bari muri iyo nama muri icyo cyumba bo bavuze batabiciye ku ruhande ko ntakwiye ayo mahirwe, ni ukuvuga kuza aho imbere yabo nambaye amapingu bivuga ko kuri bo nagombaga kuzimira kwicwa. Mu by'ukuri mu Rwanda nubwo igihano cy'urupfu cyavuyeho mu mategeko, kwica abantu bishingiye kuri politiki byabaye nk'ibisanzwe ku buryo ugiye muri gereza bifatwa nk'aho yababariwe. Nyuma y'iyo nama banjyanye mpfutse mu maso muri ya nzu y'ibanga nari mfungiyemo. Bukeye bwaho nanone mpfutse amaso banjyana imbere ya komiseri Theos Badege, umuyobozi ushinzwe kugenza ibyaha muri polisi. Aha ho noneho ibazwa ryari mu nyandiko, ariko natanga igisubizo kitamunyuze ntibyandikwe. Bakambaza ikibazo inshuro eshanu ariko bagenda bakoresha kurushaho imvugo ikarishye kugeza igihe nsubirije ibyo bashaka. Kuri njye kuba nari ngiriho ubwabyo byari igitangaza gikomeye, ibindi ntacyo byari bimbwiye cyane. Nagumye muri iyo nzu itazwi kugeza ku 15 Mata. Mu ijoro rimwe na rimwe numvaga urusaku hanze nk'aho bari gukinja umuntu. Rimwe na rimwe iyo najyaga mu bwiherero nahuriraga mu mwanya uca hagati y'ibyumba n'abasore bambaye gisivili,
bafite imigozi mu ntoki. Ku itariki ya 14 Mata, mbere y'uko icyunamo cyo kwibuka Jenoside gisozwa ku mugaragaro, polisi yamenyesheje ibinyamakuru byose ko naraye ntawe muri yombi ntegura gukora ibitero by'iterabwoba mfatanyije na RNC na FDLR kugira ngo duhirike ubutegetsi. Gukoresha ubutabera mu nyungu za politiki. Bukeye tariki ya 15 Mata mu gitondo, Dani Munyuza yaje kundeba muri ya nzu y'ibanga, arampamagara mu cyumba cy'uruganiriro nuko ambwira ndeba mu maso, Dan, nje kukubwira ibintu bibiri. Icya mbere ni uko wagombaga gupfa. Njyewe narabibonye. Dan, twagize impuhwe nyinshi, wagombaga gupfa ariko twarakoretse kuko utakomeje ibintu, watubwije ukuri kandi usaba imbabazi. Njyewe yego murakoze. Dan, none rero umva neza niba ushaka gukomeza kubaho. Ugiye kujya imbere y'abanyamakuru. Nta kindi kintu uri bukore usibye gusaba imbabazi. Nyuma yabwo uzajya muri gahunda z'imanza. Ugomba kuzemera ibyo tukurega byose ugasaba imbabazi. Wabyumvishe? Wemera ibyaha usaba imbabazi. Nukora ibyo ibintu bizoroha, dushobora ndetse no kukurekura. Ariko nutangira ibyo guhangana natwe, uhakana ibirego, ukavuga ko uri umwere, tuzagukatira burundu hanyuma uzapfire muri gereza. Icya kabiri ni uko nugera imbere y'abanyamakuru ugatangira kuvuga ko twagukoreye icaruzo cyangwa ibindi ntazi, aho naho uzapfira muri gereza. Wabyumvishe? Yego nyakubahwa, nabyumvishe. Ababwiye abakozi be bari aho mu rugo ngo ngaho nimutegure ibintu bye agiye kugenda. Ubwo mba mvuyeho muri ya nzu itazwi ndi mu kijipe kinini cya polisi mfunze amaso nk'ibisanzwe, banjyana ku cyicaro cya polisi aho abanyamakuru bagera hafi mu 100 bari bantegereje. Mu nzira nganayo ubwonko bwanjye bwarakoraga byihuta cyane. Nicaye mu modoka ya Toyota Land Cruiser inyuma ya shoferi hagati ya polisi babiri, nubitse umutwe utwikirijwe n'agafuka k'umukara hagati mu biganza biri mu mapingu, arimo nibaza niba koko ngomba kubaha Munyuza nkemera kwikoza isoni imbere y'igihugu cyose kinkunda kikananyubaha, cyangwa se niba ngomba kwirwanaho nkamagana ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu nakorewe mu gihe cyose nari mfunze mu rwihisho. Ndamutse nkoze ibyo, nzi ko ubutegetsi buzabifata nk'igitero ukazamunyora. Ntekereza ku kintu cy'ingenzi. Ese abaturage bari inyuma yanjye? Igisubizo ni yego. Ariko mpita nibuka vuba ko mu gihugu cyacu kwigaragambya bitemewe. Mu bihugu nk'Ubufaransa cyangwa Amerika, gufatwa muri mwene ubwo buryo byateza umutingito n'imyivumbagatanyo ku butegetsi. Ariko mu Rwanda rwa Kagame, igipolisi cyemera imyivumbagatanyo iyo ari igamije gushyigikira guverinoma. Imyigaragambyo yo kwamagana guverinoma ntiyemewe kandi ihanishwa ingingo ya 463 y'amategeko ahana, ivuga ku gihano cy'imyaka 15 ku muntu ujya cyangwa agashishikariza abaturage kwigaragambya kuri guverinoma. Nari nzi neza kamere yo kurwana, kwihagararaho no gukoresha urugomo bya leta yari imbere yanjye. Ni ubutegetsi budatinya kwica abaturage igihe bubishatse, kandi bukaba budahagaciro na gake igitutu cy'umuryango mpuzamahanga cyangwa imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu. Ingero ni nyinshi cyane. Nuko nko mu kanya ko guhumbya, akajwi gato ko mu mutima wanjye karambwira kati, ntabwo ari bibi kurwanya ubutegetsi bw'igitugu, ahubwo ni icyaha kubatifuza kandi ntibamagane cyangwa ngo barwanye igitugu mu gihugu cyabo. Numva nkunze iryo jwi, ariko nkomeza kwemera ko no ku butegetsi bw'igitugu kimena amaraso, kuburwanya bigomba gukorwa mu buryo butarimo urugomo. Sinigeze mfata imbunda kandi ntabwo nigeze mbitekereza. Sinigeze mba umusirikare cyangwa ngo ntozwe ibya gisirikare. Rero niba nararwanyije ubutegetsi nkoresheje kubunenga kuri WhatsApp, akaba ari icyaha muri Repubulika ya Kagame mu Rwanda, nanjye ndemera ibyaha mu byishimo n'ishema. Kurwanira igikorwa kizima mu buryo buciriritse biruta kuba umusirikare uteye ubwoba uzana akarengane nk'uko Raymond VI yabivuze.
nanibajije niba rubanda ruri bwemereye kwemera ibyaha kwanjye cyangwa se niba ibyaha ndegwa no kubyemera kwanjye biza kuganzwa n'ubutumwa bwanjye bw'ubumuntu imbabazi n'ubwiyunge nabashije gutanga mu gihugu hose n'ahandi mu myaka yabanje. Kuri njye byari igihe cyiza cyo gushyira ku munzani umurimo w'Imana nakoze. Nuko nza kwibwira ko gushaka guharanira ubudahemuka bwanjye atari cyo cy'ingenzi. Numvaga nizera ko ubutumwa bwanjye buciye mu ndirimbo kwitanga n'ibikorwa byanjye byamamaye mu bihe byashize biharanira amahoro n'ubwiyunge bizandenganura. Icy'ingenzi kuri njye ni uko akarengane gakorwa n'amayeri akoreshwa na FPR mu gutesha agaciro batavuga rumwe n'ubutegetsi bijya hagaragara. Icy'ingenzi si uko mpinduka intwari mu bwiyunge, simbikeneye. Kuri njye ubuzima bwanjye bugomba gusa guha uburyo abanyarwanda bwo gutekereza ku ruhare rwa buri wese mu kubaka amahoro n'ubwiyunge bijyanye byo kandi byuzuye. Maze gutekereza kuri ibyo byose, mfata umwanzuro wo guca bugufi bishoboka, kutazigera nirekura mu rubanza, nkerekana buhoro buhoro mu buryo bw'amarenga ko ari urubanza rwa politiki, ko nta birego ndegwa bihari kandi ko amategeko n'abacamanza badafite icyo babikoraho. Nta butabera nari niteze kuri ubwo butegetsi, kandi nk'uko bivugwa mu Kinyarwanda ntawuburana n'umuhamba. Imbere y'ibyuma bifotora bikanafata amajwi y'iby'abanyamakuru, nkora ibyo nagombaga gukora ari byo gusaba imbabazi kubwo ibiganiro nagiranye na Sankara kuri WhatsApp. Igihe umunyamakuru wa RFI yambazaga niba ibyo byose bidafitanye isano n'indirimbo yanjye ya Gikristo yateje impagarara, mbere y'uko musubiza polisi ivuga ko ibazwa rirangiye, mpita nsunikwa mperekezwa n'umukozi tuba tuvuye aho hantu. Mbere yo kugenda ariko mbasha kubwira abanyamakuru ko ikibuze mu gihugu cyacu ari urukundo rwa mugenzi wacu. Icyo ntari nzi kugeza icyo gihe ni uko nari mfite abo tureganwa. Abantu batatu nabo bivugwa ko ngo bari muri uwo mugambi wo kurwanya guverinoma. Uwa mbere yari umunyamakuru Cassien Ntamuhanga wari umuyobozi wa radiyo ya Gikristo yigenga i Kigali. Namubonye rimwe gusa ndi kumwe na mucuti wanjye Gerard. Uwa kabiri na Nyesi Niyibizi, umubitsi w'inzu nto y'ibitabo i Kigali. Uwa gatatu akaba Jean Paul Dukuzumuremyi wahoze ari umusirikare akaza gusezererwa. Nta n'umwe nari nzi muri bo, ariko bo hagati yabo bari baziranye. Nabo banyuzwe imbere y'abanyamakuru umwe umwe. Nyuma y'uwo mubonano n'abanyamakuru b'imbere mu gihugu n'abo mu mahanga, polisi yongeye kunsaba kuza kuvuga mu buryo burambuye ibyo byaha. Nari naramaze gufata mu mutwe ibyo nsabwa kuvuga, ari byo kuvuga ko navuganye n'umuntu wo mu batavuga rumwe n'ubutegetsi b'abagome baba hanze, kwemera amagambo yanjye mu byo navuze nenga guverinoma muri ibyo biganiro, gusaba imbabazi perezida, abanyarwanda n'abacikacumu. Ngiryo ijambo nagombaga kuvuga.